Mana aca inzira y'ubu buzima bushaririye nk'umuravumba, aca inzira nyinyure nakira imigisha yanjye. Mana akize iyi si yuzuye urwango, ubugome no kuryana n'ishyari ryamaze abayituye. Nta gutera imbere uri mu isi, abo muri mu nzira imwe barakugira ishyamba. Ntangiye ubusizi mbona ari byiza, inganzo yanjye ndayiharambye nje kubabwira ikiremwa muntu. Burya umuntu si inyama si n'amagufa yewe si n'amaraso, usanze umuntu ari undi wundi. Burya umuntu si uyu twirirwana tuvuga duseka, ahubwo umuntu ari imbere muri we. Inzira uhisemo kunyura yinyure kandi ugire amakenga, abanzi bawe baraguhiga. Burya inyamaswa itagira amakenga yishwe n'umututizi, kandi wibuke ko mu bantu habamo abantu bose. Ntiwibagirwe ko ifi ikunda amazi bikarangira ariyo yayitetse. Nyura imihanda hirya hino nkabona abantu b'ingeri zose nta byishimo barakubiswe, ndabona abishimye ari bo bakeya gusa. Isi niko imera, tubeshejweho n'amakenga. Burya ukubita imbwa ntababarira impigi cyangwa izihaka, kandi ururi kumwe nirwo ruba ruri no ku muhigi. Ubuzima bwarabishye ngeraho ntariho kandi ntari bupfe, nikorera isi ntengata ijuru. Gukomeza urugendo bimbanye ihurizo, ndi gushya nkipfubira. Nataye umutwe abapolisi bo ku muhanda barawungarurira, nkomeza kwikorera ibibazo byanjye. Burya ngo utagira nyirasenge arisenga, hari aho usanga bamwe barya bakagwa ivutu bakenda no kubanyuza mu misoto. Nanjye niziritse umukanda mu nda ngo harya utayihinganye ntayishira. Aha ngaho kurura wishyira gusa utekereze cyane kuruta kuvuga cyane. Burya amagambo menshi atera ibicumuro, kandi kujijuka ni ugutuza, si ugutondekanya amahomvu, si no gucika uruhondogo. Nusoma inyandiko yanjye uzashishoze uzumva byinshi, nanjye ntikurikiza cyangwa utsindwe n'injye nyir'ibiganza bimisha inyuguti nk'ibitonyanga by'imvura mu mpeshyi. Burya wabura uko urwaza ariko ntiwabura ugushyingura. Gusa none munyumva nk'akabwana k'imbwa, ariko kugera kure si ugupfa. Ejo muzanyumva ntontoma nk'intare, sinzaguseka nukora ibyo benshi bafata nk'ibidashoboka. Gusa nzakugaya nutsindwa ntaho uragera. Burya kugafata ni ugufunga umwuka, gusa njye nafunze byose mbona umucyo w'akazuba. Gusa iyi si irankubira muri nyiramivumbi ingera amajanja, ariko ntitaye ku banca intege nzakomeza imbere, sinzigera mpebeba, niyo naba ihene nzatontoma nk'intare.